Uyu we aragira ati: "Genda ndamutse ngiye mu ijuru ngasangayo Shaddyboo cyangwa se Jackie, Fofo n'abandi bagiye batandukanye, nahita menya ko Imana ijya ruswa." Mubaza impamvu avuga ibyo, aravuga ati: "Shaddyboo uburaya agira, Jackie uburaya agira, ese we Fufu n'abandi bagiye batandukanye ntibibemerera kujya mu ijuru." Nanjye nungamo ndamubaza nti: "Ese ko indaya imenya indi, umukire akamenya undi, umukene akamenya undi, n'imbwa ikamenya indi n'ingegera, umuhanzi akamenya undi, ni kuki uhera uvuga ibyo ngibyo?" Arambwira ati: "Birirwa babishyira hanze ku mbuga urabibona." Nanjye nti: "Biri baba bishakira umugati, kuko biriya bakora nibyo bibatunze." Uzarebe no muri Gen-Z Comedy, uwitwa padiri yarasenze agira nti: "Mana yo mu ijuru, Nyagasani uri mu ijuru, iri sengesho nturifate sérieux." Ubwo rero nabo baba bashaka icyabatunga kuri iyi si y'ibibazo igoranye kuyibaho. Uzarebe uwitwa Shaddyboo, niwe muntu wa mbere ukurikirwa n'abantu benshi mu Rwanda. Ubwo rero iyo yamamaza cyangwa se akanyuzaho ibindi bikorwa bigiye bitandukanye, nibyo bimutunga. Kandi uzarebe nibyo bituma asa kuriya we, inzobe idaharuye. Ni wa muhungu wanyu Bosco Kirundo, abakunda cyane.